Muhagarare hano, muze muhagarare hariya. Mwakira abantu abanyeshuri kumva baragoye byakora. Harimo noneho n'aba batambaye inifomu. Ego ko duwaye. Reba na duwaye. Niko duwa. Abandi banyeshuri se bari he? Ubakarose. Abandi bahari se? Wese amenya ibyo wanze. Hanyuma rero Ibyo ndora bikarose. Ibi biragaruka, reba nkabaranye bambaye inifomu. Abatambaye inifomu muza mwigira hano mwese. Pfukama. Reba ibyo bisatsi. Ako ariko ari make. Yambuka sibaye. Ujya ubogosha. Oya, ahubwo uzabafasha. Oh, udukobwa twarananiye. Ujya ubogosha, dore yabaye imisatsi pe, nta nifomu, nta iki, nta nifomu wambaye. Niko babiye. Eh? Cyangwa yacitse uri gusimbuka urukwavu. Ibyo ntabwo aribyo tujemo, ahubwo hari akanyeshuri kariho agasaza kaba ngaha kiga hano, kari hehe ko se ubundi? Ngo bakita amashuri ka kanya. N'agasaza ko erega baragakerera. Kuki usiba wakera? Nakerewe. Ubwo bukobwa burasekera. Ko museka? Ntabwo muzi ko ari muzehe yakerewe. Niko witwa amashuri ubundi, kuki waje Yaje kwiga kwiga? mu bana ba 2008. Nabanje gukora. Mutuze, mutuze. Saze mu bana bataraba. Kuki waje kwiga ukuze ubundi we? Bararye naza abaderegiteri. Ni mu nzozi ari. Ngo mutuze, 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 twikomereze. Wese ko nari fomu wambaye amashuri. Ntabwo yari yakwiyibagira. Ibintu byo kuza kwiga ushaje, ibintu byo kwiga ambo noneho. Perezida yavuze ko umuntu wese agomba kwiga nuko yaba angana kose. Niyo mpamvu nawe waje kwiga. Urabona bizaguhira. Kandi Ariko make iki kintu mu mashuri, niba ari n'amashuri avuze n'icyo. Nibyo. Leta yahawe uburenganzira umuntu wese agomba Abasaza kwiga uko tugomba yaba angana kose. Ubwo n'abakecuru nabo bazaze n'abandi. Ubwa mbere ni mu mutwe. Abajya kwiga n'abakobwa. Usanga hari Oya, umwana nziga kandi nzarangiza. Dore aba banyeshuri, dore barangiye bagenzi barakwanga. Kaminuza nzaza, ntabwo abanya amanota yabo. Bazagera babone ko ari byiza, nzajya mubana n'uwa mbere. Reka tubabwire gahunda tuzanye hano. Ngo ntabure yabantumyeho aduha uburenganzira bwo kuza kwirukana abanyeshuri batatanze minerivare. Murabizi ko muri iyi minsi kurya ari ibintu bigoranye, sibyo? Utanda ntawe uhari, yagiye muri ntuza, yagiye mu nama itunguranye. Ngo ntabure nawe ntawe uhari, yambwiye ko ari umunyeshuri ngo tugomba kuza kwirukana, ngo wanze gutanga minerivare. Ndabona harimo uwo bita amashuri wowe, ndabona amashuri we ngo warishyuye, na Duwa yarishyuye, Kabanyana ndabona nawe yarishyuye, na Nikuze yarishyuye, na Oriane yarishyuye, na Olive yarishyuye, Ana ntabwo yigeze yishyura. Ana si wowe, wowe wananiranye. Ubu se. Ana ntabwo yigeze yishyura. Ubundi ubu rero turi buze kwirukana ibi bintu bya minerivare bimeze bite, ko batubwiye ko turi buze kwirukana? Bayazana gute kandi batubwiye ko ugomba gutaha? Ni ukuvuga ngo rero yatubwiye ngo turakwirukana utahe, uzakoka uzanye ababyeyi ngabo bakurikira, uzazana papa wawe, uzane mama wawe. Icyarimwe. Icyarimwe. Na nyogokuruza. Hanyuma ngo na nyogokuruza, ngo n'abuzukuru, ngo batibagiwe n'abishywa bawe n'abishywa bose. Umuryango uzawuzana usobanurira impamvu udatanga mbaraye ngo mituweli ruza minerivare. Reka abana gusakuje cyane, ntabwo babura kuvugisha. Uri kubyumva? Ugomba gutaha. Animateri namwe mu byo kwirukana lunch igeze namwe. Ese lunch igeze none se ngubwo arajya kurya atarishyuye? Ushobora gusanga batishyuye aribo bajya muri refe imbere, bagera muri refe imbere. Arajya kurya atarishyura se? Muza kutwirukana hakiri kare. Ajya muri refe imbere Njyewe y'abandi. n'abaciye mu ijambo, ejo bundi tujya mu nama harimo abanyeshuri master yavuze barimo bigira ubuntu. Ubwo uraje umuvugire. Oya, ntabwo ari ukumuvugira. Hano harimo abanyeshuri bavuze bigira ubuntu, sinzi niba nabo bigeze basomaho, wasanga nawe ari umwe muri abo ngabo. Uyu nguyu se, uyu nguyu amakuru turayafite ko yishyura, uyu nguyu arishyura. Noneho bigira ubuntu rero ngo abanyeshuri Murwanira murabizi. iki kandi yishyura? Nako atishyura, muba mwaresheje umutwe. Dore kariya kege. Aka kantu nabonye nawe kaguhanga. Karananiye aka kantu, ntizi ikintu nzagakorera. Bite byawe, ngo ufite ngo ugira amanota 30? Yeah, 30 yiwe meza. 30 aba ahagije. Kandi karacyari na gato. Ntabwo tuba turi abana, ahubwo ni uko tuba twarakuze cyane. Karagwingiye, kakuriyemo. Umva Ana. Kakuriyemo. Genda utahe, uzaze kuwa mbere uzanye abo bantu. Abo bantu Reka mbanze. Urarya se, urarya iby'abandi, imitsi y'abandi barishyushaga kurya. Ubundi animateri yirukanye ryari? Nababwiye ko twatumye na itanda na kontabure, siko twababwiye? Azaza yirukanye. Umubwire aze yirukanye. Mbona bagiye kumbona nk'ari banazabona. Isi cyiza nuko harimo abana bamwe bumvira, wenda bazayimara. Ngaho nimugende mujye. Mwagiye mwumvira. Mwoye. Mugende mujye muri ranshe, muri kubyumva? Nusoza kurya utahe, uzaza kuwa mbere uzanye abo bantu. Ntabwo ari byiza kwirukanwa umwana. Ntabwo wagenda utariye. Ariko animateri, wanze hamagara wabwiye ko ugiye kohereza umwana. Ndamuhamagara. Leta yarabujije kwirukana umwana iwawe atanabizi. Ndamuhamagara. Agenda atariye. Ndabahamagara. Abanza Ariko abanza ari abone ukuntu gutaha. ari ukuntu umwana abura amafaranga yo kwishyura ishuri, bikarangira yariye buri bose baza Icyo ni gufata ikibazo. agapapuro bagashyiraho nimero zabo z'ababyeyi babo n'amazina yabo, wowe ukaza kubahamagara Mbere ukabaha ubanze bakayabona. uhamagare iwabo w'uyu mwana. Ndaza kubahamagara ngo nimugende mujye muri ranshe, nimusoza kurya, urumva? Uze kuza undebe. Uze kuza undebe, turabiganira. Uramwishyurira? Turabiganira nyine, atahe. Amaso buriya ndagukema. Buriya si we yana. Ndagukemanga niyo kugira ngo Turabiganira, atahe. kwirukana, buriya ko naza kukugendera abanyeshuri.